Kazi, urashaka ko nzakwica koko? Urashaka ko nzakwica? Kazi, urashaka ko nzakwica? Njyewe jya kuba undi mwiza. Ndi umuntu ugira umutima mwiza, ariko iyo umuntu ankoroze ngo kuki ngaha ngaha. Oya. Kazu, ushaka iki? Ngewe mubwije ukuri. Ubwo si byo nkumajije? Winsubiza ibitajyanye. Ndakubaza, uranshakaho iki? None se simusubije? Umwana ni muzima. Ako kazi, uragira ngo nzakwice? Nindagira ngende ncukure aho nyoka ari nkugerekemo? Kandi yaraboze. Nyine mukugereke hejuru kugira ngo ibibore bye bizafatane n'ibyawe. Nibyo ushaka ko nzakora? Eh? Nibyo ushaka ko nzakora, Kazu? Aze ngewe mama Sine, ntako mba nakugize na iwe narangije. Ni ukuvuze? Iwe. Ni ukuvuze, Kazu? Aze. Ni ukuvuze? Aze. Ni ukuvuze? Oya. Ah, ni ukuvuze? Ntago ari kumva. Nta kintu ufite, nta kintu ufite. Uri umukungu wowe.